Sohoka, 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 sohoka! Ni gute umariye imyaka ingahe mu nzu yanjye utajya no ku ishuri? Ujya ku ishuri. Ariko mutirano wajya ureka koko. Urabona twabaranga yose, urabona nabigenza gute? Sinzi gusoma, sinzi kwandika, urabona twabigenza gute koko? Kurya gusa utiga, jya kwiga ko tutamvunye se? Ah, cyane nubwo tuba twakuvunnye cyane, ariko sinzi byinshi nk'umwana wawe bita Korode. Reka rye byinshi, aba yagiye ku ishuri akamenya ubu ejo bundi azaza ari buri kubingurira. Arakajya mu nkobo sha. Ni gute umwana wawe duterura ibiryo kumva? Ni gute umwana wawe afata igisorori cyose cyuzuye inyama, agafata n'icy'umuceri, akabirya wenyine sha, yanyine habe n'akanofu na gato? Ntabwo nari mbizi ibyo bintu, ntabwo njye Ubu ako urabimenya. Nimba Urabimenye. Ndabimenye, ndabikosora. Rero umwana wawe imbuto namuzi ni tema ariko ku gakuru. Uwo mwana ari ndamukosora naza, reka tema reka ariko se naza. Gusa ahubwo utarebye n'ibyo ngibyo, Aye. azakurya we n'umugore wawe. Ibi bintu ntibishoboka. Ni gute mubana mu rugo mwanza mukaryana gutya? Aha niko nyine nawe wize. Ni gute umwana wawe abyukira amasafuriya? Aza ahubwo azashituka kuriya we n'umugore wawe. Kanda agasubiraho. Ahubwo tugaruka ku byo twari turi. Uransura nk'umuntu wibye kuko nkugize ute kuko mubyara wanjye nkugize ute Jya koko? ku ishuri, jya ku ishuri, uno munsi ni uwo gutangira, jya ku ishuri. Kwishyura ntacyo byamariye iki? We kutize si uri umukire? Sibyo ko ufite n'akazu keza kubisohoka tukagwa, ariko nubwo Iyi nzu yarambese wa muntu uba utaza gukinira ku nzu yanjye wowe. 3000 wowe. Bingahe? 300 gukora ako mbona. Inzu nayiguze 60,000. Nyine uvuga ko ari 60, abandi baraba muri etaje zigura amamiliyoni miliyoni n'amamiliyoni, ukaza urata inzu yawe imeze nka dushe bogeramo, nako nta n'umuntu wakogera muri dushe. Ko waje kumbwira ngo ucumbikire muri dushe yanjye? Aha nakuri nyine ko niko nabuze, nari nabuze ahantu. Ukarya utakoze, ukaryama, ukabyuka nkakubita Aha ukarya. ngaha baraza dupanga ibintu byo kujya ku ishuri. Rero se nunjyana ku ishuri kuresha n'ifuni hano ngaha kuko urabona nawe tuvuga tuti ni umugabo cyangwa ni umugore. Ahubwo reka nungutse agatekerezo, sibyo mubyara wanjye? Reka twigire igira nk'umugore basiye, kuko uba umugore wavuga ko wagwingiye cyangwa uri indaya ishaje. Hari ahantu wanyuze menye. Reka tugende. Aha urabikura hehe? Uranyiyambaza. Reka Ugomba twambare. kunyambaza, ugomba kunyambaza kuko ni ingenzi aho nabikura. Reka nambare iby'umugore wanjye n'ubwagiye. Ntari genda, genda, genda. Kudasohoka. Naje tugende. Ye, sha, uri mwiza nuko usohoke muri tuwarete y'abantu bo mu cyiciro cya mbere kabisa. Ariko Kuko inama niyubakiye. wayitinze wiyubakiye se wiyubakira iki? Ubaye ku mfashanyo y'abayobozi we. Umva. Cyane. Aya, Kakubaza. ingamba Nanjye ariko nawe ariko nikoresha wowe. Umva si tugenda, ariko ntari si kuko ubu directeur ntari utakwirukanara. Cishwa hano tugende, ureka amagambo. Ntari. Mbona tuhageze kabisa ni ahangaha. Twahashyitse, niyo nkwandikisha. Iki cyana cyahawe uburere. Umwana ubundi ni uwahe? Uvuka he? Yewe se, uyu niwe mama da. Wahawe uburere. Uburere gusa si n'uburenganzira. Ubu se usuhuza abantu gute? Neza. Uyu ni mama wawe? Iyi ni mama wanjye. Wanyu n'abakuru babaye? Reka reka. Sibyo no- Ubundi uba wambaye ubuze. Ariko Reka ngomba kwambara iyi ni reka nambaye ibi nibyo bigezweho. Ngaho mumbwire, muje gukora iki? Nje kwandikisha umwana wawe. Iki kirumbo cyawe? Oya. Ari ikirumbo nubwo yananiye, nanjye ndi gushaka ko namujyana mu ishuri by'ubusa akamenya ubwenge. Ehe, uzi ubwenge? Ubwenge si ubwenge gusa, ngiye byose ndabizi. N'imibare urayizi? Yo, oh, imibare kuri utu tutote nakoraga tote tote no ku muhanda nkadukora. Okay, ngaho nsubize, ngiye kubaza ibibazo nka bitatu. Ubundi unsubize, ubundi nkwandike. Ntari. Voka esheshatu havuyemo ebyiri, hasigara zingana? Havuyemo ebyiri gusa, urumva zasigaye zingahe kandi zose zaba zariwe? Njye ndi kumva ariko. Umwana bya igishu. Ehe, ntacyo. Ugiye kunsubiza. Turi abantu bane. Sibyo? Yeah. Havuyemo umwe. Tuteranyijeho undi umwe. Ubwo ni bangana? Ubundi cyavuyemo cyaba cyagiye, tukazana n'ikindi, ubwo twese twaba turi genge. Eh, Gusa niko abantu basubiza. Nta mwana ufite. Kereka nimba mpfa kugufasha gusa akaba yagwiza umurongo. Kugwiza umurongo si ukugwiza umurongo, ni ukugwiza umubare. Bivuze ukuri. Eh, ko ngenzi ubwenge bariya abana bawe buriya njye nabonye cyakoze nabonye mufite n'abana bameze uko bariya abana bawe bose nzaba cyo nk'utu wakangahe ubu nguyu. Vuga uti uzabajya inyuma. Inyuma nyine tubicuritse imbere. Ariko se ubundi wamenya ubwenge na nyoko mbona ameze nk'intuza. Uyu Winsebye madamu. Ese ubundi ko ndajya ngo uri umugabo, mubyara uri umugabo, umugabo arabyara. Winsebye madamu, ntabwo ndi umugabo. Hindukira turebe. Ye ni mama Shami. Yego Shami. Ntabwo mbona. Nakubonye babyeyi ngo mbwe amazina yawe mbandike mugende. Yesu amazina yanjye bayita Muniga wa Danje wa karitsiye. Ako usavuze amazina yawe ukareka Ese si ibyo? Musobanura ngo ubeshye Muniga wa Danje wa karitsiye. Uko ibintu bimeze. Gusa ubwo utubwira ibyaho ngaha tukeye turutubera kuriya nitwo tuba twunyibwara koko. Sohoka sohoka sohoka. Ese koko mubyara wanjye koko uranzi iki koko? Ndakuziza iki? Ubu hari ibiro bibiri by'umuceri. Ese koko si cya cyane cya bita Manweri nakubwiye. Haba Manweri haba Claude bose barabirya. Nabyirebeye. Mu nzu yanjye nashyizemo kamera. Nsigaye mbyirebera. Ubeshya iki? Tuzinduka ujye ku kazi urebe ko ibyo biro by'umuceri wareba bibiri byibuze wagaruzaho nk'ikindi kiro tukarara. Ubona tuzarya iki? Ahe cyane aho ku mubyara wanjye urakora ujye wibuka ko nakubwira tuvuga ikiba mu nzu yadushi nta kintu nzaba gukorera. Gusa ubwo wakora icyana mu nzu. Kubona ntifashije. Ariko reka nkwereke. Hakugize urya ibiryo ibiro bibiri by'umuceri. Ngiye kuzaza buri mu gitondo nguha amafaranga inoti ya 10,000. Nari bari ko ujye kurya ahandi. Uzamara iminsi 3 ujya ahandi. Tubyumvikane. Cyana cyana rira. Akira sha nabonye nta kindi kintu cyagushobora sibya manini niwe wenyine. Ase mani kuko yesu ibintu byabo mu cumi wambwiraga. Nurye nabonye nta kindi kintu cyagushobora wowe warya n'inzu. Ibi ngibi. Wandiraho n'inzu wowe. Ibi ngibi cyangwa ni paka y'ibishyimbo nzani. Jya cyangwa ubireke utahe. Siko nayobya ahantu wabaza umushinwa. Wewe na mushinwa. Nataka kuuza unaona mzuri sana. Na ndabaza gukira. Na mutabika hirya na hino. Wanashokoshokoko. Nakupenda wangu nakusikilia wangu nakupoa. Nakupoa wewe muniga mjinga. Nafati wani nafikisiri wangu. Oye nakupenda mwana na mupig pig na mukapig nzamuka. Inamufuatilia wangu na jamani wangu. Na kiri muri pariki. Hara hirya na mujinga hirya. Na mujuri wa juri. Nakusikia wangu nakupenda wangu. Na kapaka wangu na kuketi wangu na kukia wangu. Ja. Ntabwo ngiye kukugisha ahubwo nawe ujye unyumva igicucu. Nakupagani we nakupamika nakuzamika nakumanuka.